Muri karitsiye nta n'igiceri cy'100 mfite. Ibintu ni danger. Ubu ngubu nshobora no guhura abantu mwigira umuhatari ngo mfite amafaranga kandi nta n'100. Iyi mpeshyi iradusiga nabi pe, iradusiga nabi. Nateka imitwe kabisa ndebe ko ubuzima bwakomeza. Yebaba we, dore ya bawo ndimo amafaranga. Aya none ko yateye nayabona yo kumwishyura, akoreka nze mucika. Nzegere nigize sérieux, noneho mpite mucaho. Nta kintu, ntabwo ari bwabikeke. Agenda. Umva mwana, igihe wigiye cyose ngo urashaka kunyambura amafaranga yanjye. Ndashaka amafaranga yanjye hano. Gira vuba, shyira hano, nta n'ikindi tuvuganye. Mbabarira Alphone, mbabarira, amafaranga yawe ntabwo ndayabona ariko nzayaguha. Ntabwo ari vuba ngo ariko sindabona ariko nzayaguha. Kubera iki? Reka. Amafaranga yanjye nayakugurije umbwira ko uzahita uyanzanira, none igihe gishize ni kinini cyane. Amafaranga yanjye ndayashaka. Utayama sha ndakwica pe, sinzi ikintu ndi bugukorere. Ase wambabariye, ubu amezi 3 maranye amafaranga yawe, ubu koko ni menshi? Nshimye ko ubizi ko nawe ari amezi 3 amafaranga yanjye nayaguhaye. Oya, ariko se we wakwihanganye, we nzayaguha wa amafaranga yawe, ntabwo we nzaguheza. Ase reba abantu banyuze hano ngaha bakabona. Amafaranga yanjye nayaguhaye umbwira ko uyanzanira nyuma y'iminsi 2, none abaye amezi 3. Ase urumva amezi 3 kuko ari Utayamaye menshi? njye nawe Oya, turarwana. ntabwo ari menshi ariko. Turarwana. Ase wabaye umucamo. Mani b'umujyi. Ndabizi ubu wayabimye, ushobora kuba unayafite. Ase, Reka nze nkwisakire. Oya, nayo mfite. Nayo mfite. Asura yantwaye. Ayasha senyisa zanjye nazikugurira, ndemera ndaburara ndaziguha ganda wawe. Mvuwe kadage, ngwino hano. Ninjye ushaka se? Ni wowe nyine wambesire, hari undi dufitanye gahunda se? Niwe sha, Imana ikunda abagaragu bayo. Umena buza y'icyayi. Gite sha? Ni sawa, ni sawa, landlord we. Imana. Ubona Ruferini wanjye wahageze Ruferini. Ahubwo se ubwo se kutandakura ubundi unjye urambaze? Ibiki birekura ibindi wagicucu. Mereza yanjye. Eh? Mereza. Mereza. Amafaranga yanjye uzanyishyura ryari? Nuzi ko ayo kwezi yageze. Ese burya ukwezi kwaruzuye baba we? Bitewe n'ibibazo umuntu aba afite ntabwo aba abyibuka, ariko humura, amafaranga yawe ndimo ndayagushakira. Cyiza nuko ugiye kuyashakira CH. Cyiza nuko ugiye CH. None se yashika ko hagiye abatwara imyenda umurwayi? Kanya hari igihe wajya ugiye muri muru. Ko nsanzwe nkwishyura neza, uri kumora? Ese ubundi kutama amafaranga yanjye, ubundi uzi ko uriya muryango ubamo ari ni wese nahasi. Ubu tuvugana mu mufuka nta n'100 mfite, nta n'100 pe. Ubu se nkubwize iki ko nta n'100 mfite mu mufuka? Ibiki n'ibindi bidafite amafaranga. Nta zuba. Ibi ni ibiki wambesire we? Aya mafaranga ushaka kujyana, uzi mu Rwanda nayakoreye wowe? Nta mafaranga n'aka kanya. Ubu aka kanya nanjye njye nawe tugiye gukora fight. None kwishyura N'amafaranga n'imbaraga? Nyakurima ariko. Ndimanga, banza uvuge umubare wawe, rekora. None kiriya kizu cyawe kiranaverega, ndara amaguru ari hejuru mu Si uguteka si inyama zanyu. Iriya ni umunyu mwinshi watoboye amabati. Ahubwo wowe reka nkwereke, amafaranga ni mabi koko igutuma nserera nawe wambese. Ngaho yajyane irandiro ubwo. Nizere ko ideni na nimwe urimo. Oya na, ahubwo kandi aya ngaya arayicaye ntay'ubutinde. Burya ndagisenze uko kimeze n'ibikositimu yango kirara kirya inuzi. Wakibona ni mu bikositimu n'ibikaruvati yango singegera. Sha, dutegere ku ndege kabisa, turebe ko hari ikintu turi buhakure ndakazi. Mwana, urabona turabaho gute? Tugomba gushaka imikorere, mwana. Wakora iki se izi saa? Dore saa 12 zigeze, dukeneye kwishyura inzu. Uzi ko uyu munsi ari ukwezi kuzuye? Ibyo bintu ujya ubimenya. Ntabyo narinzi, ntabyo narinzi. Ntabyo wari uzi, ni wowe wishyura. Njye maze iminsi nishyura amazi n'umuriro nkanahaha. Oya, aho ngaho Kugira waba ngo uri inzu nawe uzayipepere. Ahandi waba uri muri Nkwiba iki se ufite? Ntabwo nakwiba kandi nta kintu. Ngaho nyine tuza. Turebe ko hari ikintu turakurana ku ndege. Ntihabura n'umuntu utamukana hagati. Turutse nka hariya hagati y'igiceri. Igiceri nyine uzi amafaranga. Basigaye bagendana amasomo yako ndetse bakayazingira munsi. Narebe, reka turebe. Bagahita bazirika ku mwebo. Nyine tegereza turebe. Nyashi na nyashi, aho wesha buci Kigali ni hesha cane. Uturuka jewe nuko mu caro jewe nenka bijumba jewe, none jeje Kigali none barimo barareba inkweto yanje, inkweto nayo shankorera ibara. Akitoro, uwabasha biriya bishoye bira ko byandanjira akajira ashaka biriya byandanje, reka mbibaje. Shule ubu niga nishonje, nababonye bashaka kundanjira akaje ako gukora ku muri we shaka kuvidura we ako shuna ntabwo shitawe vidura we shiti. Ndaje baje barebe nanjye sha, barebe. Iki gisaza karisongi, mwana. Kiriya gisaza. Kirimo kiri. Hano inkweto cyambaye. Inkweto iricara, reba agapuro nureba kuteri z'abazungu sisha yaguriye mwana mu mbariza. Reba kariya gakapu ahetse, ni ubwa mbere nkabonye. Nanjye ariko n'iriya karuvati nayo wayibonye buriya. Muramanukanye ndakazi tuza kucyanyegera nako wagisaza. Nawe ntabwo nakubwira nawe. Kubera ikizakira agacesi wagira wenda turaburana twe n'ibino bishyashya kubera. Niki Imana nje twabyiye muri ayi Gisenyi, Imana kajuga mwana wakigera nshuracuja wowe. Ngaho byihoreye. Abenshi banje kugira ngo bimbazeho kugira ngo bimenye je nje gushaka akajani Kigali wenda mbonye ibintu uje ahubwo she ni ahantu bacuruje inguni ngo mu ndangire. Uje gushaka akazi i Kigali? Wandanye kuvuga iby'amafege. Sha, baragufunze kabisa we, baragufunze. Nari minsi itatu kiramara Kigali. Nyumvira nawe. She mwitone mace mbabwiye ngo numvishemo ibintu ngo byo gufunga bafunga iki jewe muramba jewe nyanituciye mu caro ndo kwishakira akaryashani Kigali, mumbabarire rwose, nje mumbabarire rwose. Ahubwo she nta mwandangira nje karyashe. Se mwana, nta kuntu twamukuraho kariya gakapu na turiya dukute rero, ubundi tukamurangira akazi? Akazi ko turakamurangira, akazi kuragabona muze twahinga si ubundi ubwo bubasha bwahe ko n'umusazi Wabara nabi rwatuma. I Kigali batajya bahinga, ntiwakikorera amakara. Turashije nyibura kumva ati ngo mushaka utera ijanja ntajo nabaha kugira ngo nje nshibare wakora intambara niyo itireri yakoje mwabashinje. Urashaka gupfira inaha? Umva nje iyi tireri yari umugome ngo ushaka gupfira aha ngaha. Abasore nubwo turi abasore haciye unyataka njewe. Kudakubita imbwa byoroha iminsi tubanze tukavunagura. Nashanje mushaka kuza cyici cyepfasho ni ikinono cy'ingurube ni igiki nuko ducika byo kurwana tubyihorera urumva tubona. Ariko se wigiraga make? Nje ndirashi. Katugufashe. Ntabwo, reka tugufashe noneho. Ariko nje nababwiye ati Urimo urategura. No gutera iziki gisaza. Noneho rero reka. Ese viyo ushobora kahe kazi? Ushobora kahe kazi? Igikapu cyose kigiye he kandi? Igikapu cyawe? Urumva tugiye kukikubikira. Tugiye kugishyira mu rugo muri gato yacu. None tuza tukijyana mu kazi. Hari ibisi. Ariko ibyo nabishije ko ndabishaka kurusha abantu ubwenge. Oya, ariko muza ntabwo twakuriye. Harya Guma ahangaha. Guma ahangaha turaje. We guma hano, twe turaje. Ije ko tuzi ko nejiguriye muri Uganda ari tengo ujimaye waciye. Wowe natenge akira. Ariko dushubira ibindi, njye ndashaka akaryashi mwana. Urayibona we, tuzi turafite tubaza, twe tugiye kugenda tukabika agakapu. Inacubuje reka mbe nicangaha. Byagira, ariko byagira hariya. Ihita muje kumbarisha umugore. Tugiye kumuzana. Iyi mucende mumujane nanjye ndani. Mfite imisatsi bingana umusozi. Igikapu cyanjye mugifate neza, kirimo boro, mugifate neza, mugifate neza. We namushaka gushangamo n'igishashu. Ugiye iburyo iburyo Petit frère, mwakire mutubikire, mwaraturaje tuvuye ku muhigo. Yewe, nyereka kano. Gafunge neza sha, nako igisaza duhaye. Nari. Umva se, nimukabike, twe turaje, tugiye kureba ubwoza. Hari umusaza uvuye mu cyaro nabaciye hose ugashonga ukameze kuno. Namubonye buriya ngewe. Twagiye ku muhigo mwana, nabasangaho. Ngenda atajya munsi y'igitanda. Komeye cyane bose. Bro, wicunge kuza ugonga bosi agiswaye, njye nahita nkubangamira ukahita ubibona, kuko uburyo uri kugongamo bosi. Bro, ujye wicunga, sibyo se? Bosi, ntabwo ubizi ko ndi umukozi, ndi umukomisiyoneri w'abakozi bo mu rugo? Bakomisiyoneri we, uri komisiyoneri mu biki se? Mu ndaya, mu nzu, muki? Umbwira ubwo bukomisiyoneri bwawe ndiye. Ariko se bosi, uretse kugora nasi, nakubwiye ko ndi umukomisiyoneri w'abakozi bo mu rugo. Gorana kagorwe n'inda yawe cyangwa ugorwe n'ibibazo ufite. Bosi ajya agorana sha. Jya wicunga mu byo uvuga sha, bitewe n'uburyo uvugamo ibintu byawe. Iturize, iturize. Ngo komisiyoneri, ngo ni uw'abakozi bo mu rugo? Nari nzi ko ari komisiyoneri w'ibisenge n'ama etaje, ngo ndi ubwo bwo ngo mubwire. Ariko garafure wamfashije basi ukabanza ukambara, ko mbona ukuyemo wamvuna amaguru. Bro, umeze gutya se ko ntacyo witwaye bosi wanjye, kuki we biri kukubangamira? None bro, wowe uri n'ikitaje bitewe n'uburyo ndi kukubona, ntukaze ubwira bosi amagambo menshi wigira ukuntu ibintu ntazi. Ibyo bintu nibyo bitubangamira njye na bosi, iki ngiki cyo. Yagaze nk'amabere y'inkumi, amabere y'inkumi. Muretse kurwana, twebwe dufite umusaza urangije kaminuza yo gukora akazi ko mu rugo. Murabyumva mute? Icya mbere, umusaza urangije kaminuza ushaka akazi ko mu rugo, mu mishinga iri mu Rwanda mwarebye musanga umushinga mwahisemo ari uwo kwiga murangira abasaza akazi ko mu rugo. Iyo wabonye barahonye pe. None se wagisaza we? Niba twarabuze umushinga, ubwo ejo tuzaza gutera inzu yawe nyine tuguca akaze nta mikino. Bro, cunga n'utugambo uri kuvuga. None se muretse kugora ibintu mukareka tukabereka uwo musaza ko ari hano epfo muri rompuwe, hari icyo bitwaye? Bose, ariko byaba byiza tugiye tukanareba uwo muntu, ese ameze ute, ateye ute? Aha sawa, reka tugende. Ngo ya bisaza by'iyi minsi usigira urugo bikanywa igikoma cy'umwana n'amata y'umwana, abibwira ati: "Se byagenze bite umwana katanyweye amata?" Erega mu nda hari kundya. Wandasha umushati yavu amenyo amapfa umuhanga. Ako she bawe igikapu canje she bacicanye kandi ushe kandi mushe na binyungu mbahicaye igikapu canje numva ko nabwo i Kigali barantuburiye we barantuburiye ariko igikapu canje bagomba kucima. Iyi nkweto ntabwo nayikoresheje kugira ngo ijanye ndayijomba ubuntu mukabona ndahita mutamura nta n'isoni jewe nta n'isoni jewe igikapu canje jewe bashaka kundusha umuji. Wawitonze ndaje Rwose ibintu ngo byo kuranga ngo umuntu ngo w'umukomisiyoneri. Mwana umukozi w'umusaza. Muramushaka si umusaza se? Ni umusaza se. Nizere ko muri bumwemere. Apana wowe unywa amata y'abana. Ntabwo yanywa, sinzi ko afite. Si umuntu wo mu cyaro yaba atanywa amatara? Nari ngiye kuvuga ngo wasanga atanywa n'amata. Ntabwo byaba ari cyane yari. Ariko nyine nayanywa kabiri uzamwiruka. Urabumva wamwumva. Ese mwana ukivuga ngo namwumvise ngenda muzi twahuye arambwira ngo nimufashe yari afite boro nanjye ndayitigita kubera ko nabonaga nta kindi giciro yaka. Imitwe zifite amazi mu mitwe ese. Amazi mu mutwe. Mu mutwe aba ngaba ntabwo mbakeneye nkeneye umukozi mwiza afite amazi mu mutwe. Genda nacyo iki kigabo kitakwica none cyago kanga. Tugende. Oya mwana dore muramureba dore nguyu. Ubwo muri mwese kubeshya muri guseka. Bureka ni gute utaseka iki gisaza gifite uruhara rucuritse nk'ivide? Tubwizanye ukuri bro, tubwizanye ukuri. Ariko arashaka akazi. Wowe urifata ukangana ku musaza umaze imyaka 60 ataryanga arashaka. Ariko ntabwo ari ikiyagi nimumuvugishe twe ibyacu twabisoje. Viye kamanayi. Kamana ndashwaje igishaje ari nyoko kanashogosha urifata ukanuka umushaje urushashi rwakwereho twebwe uruha twarukureye muri 94. Ubuse n'ikingiki nawe ujisha nabikenura niko jewe murareba njewe iriya miceri yanyu ituma abantu muhitwaje naje no mucanye nkajya kwira agatoki da n'ibijumba kugira ngo mukomeshe nje munyurire ko gishagoshi ikiboshi kimbwa ufite n'ude gifite n'umurezo wa jango n'uwumuhari. Iki giswa cy'igisaza nacyo si uguto mpanga. Igisaza nta mubyasha mushenje jewe itoni je ifata uri konje fatanye nico muntu fata nje nico Tugufata utabica. Jewe mumfate jewe umva nurata amatuza itoni je. Itoni ngo muze hamwe. Uko jewe uko jewe menyera itonde nyine itonde kuko ibintu byo kurwana Umusore. Jewe nje mumete cenje nishubire mu canje. Ni wakuzanye ahangaha. Jewe shinje byanca. Tubwizanye ukuri urashaka akazi cyangwa ntabwo ugashaka? Urashaka? Ndagashaka. Uragashaka. Ko kujya umena utujwari. Umena utujwari. Igisaza ni igisazi bari kukubwira kumera wakajwari ntabwo uri kubyumva wabyumvishe nkaguruka ahubwo ukafata umwanya ubaza ngo ibyo bari kuvuga ni ibi. Byo kumena akajwari ni ibi. Dore vyereka nkusobanuriye kumera akajwari. Urabona gufata igitoki ugahita ugishyira mu isafuriya ugashyira kuri cuisinier. Inyorosha amabuno. Cuisinier urayizi? Cuisinier twebwe rero twamenyera guteka. Cuisinier urayizi? Kurukosha ubwo mbwa kuruko kubita guhotera umushaje. Uhotera umushaje. Abahungu bibwizanye ukuri. Urashaka akahe kazi? Byose ngiye nshaka akazi ka karyasha ko guteka nje nanabaga nje nje no kubaga n'inkwavu n'imbeba jishongora. Y'imbeba? Nakubeshye wowe nta kazi ntabwo ubwo nazagusigira urukwavu ugasanga wari uruhiye tujye gufata imbeba ukayibaga. Nta kazi ntabwo. Okay, tumukana akazi kawe n'ubundi. Wowe uri umuboshi w'injara. Nje nyimara gukona uturuka hariya. Neshe mbona kuri umuboshi w'injara. Kavuje induru gakotoje ubu. Ariko muzehe mwamuhereye kare mumubaza akaje asoboye. Genzi kashoboye akazi ko gutekera imbwa inkaka no kuvidura imisarani. Kuva wabaho ubaye imbwa uramuci. Ikintu ubura ni umurijo. Ubaye imbwakaje. Nakubeshye uyu ntabwo namuha akazi. Ibi nibyo wazanyeho sha. Genda nigende. Akoshura ubushi bwomara tujome ukanoye nk'igipushi. Wanishenye we ntabwo wandusha inzobe wowe kwamasuye. Reka twigendere kwa Mamude waduhungira iki? Bafumeye kugahera mwarushenje. Je mushane jewe umva je nje guhinga na nishundire n'umugore wanje. Uruwo kubaga imbeba koko. Ngo guti kubaga kuma. Kijashi umva aya nka data n'amaguru nono cubiye ubushoro n'amaguru wana. Nakundi.